dusome muri Samweli wa mbere ibice bine murongo duhere ku murongo wa 19 tugeze ku murongo wa 22. Samweli wa mbere ibice bine murongo wa 19 tugeze ku murongo wa 22. Haravuga ngo yenda soma biri ijambo ry'Imana ibyo muri muze kumva itandukanye cyane n'ibyo ngo muri gusoma ko afite biri ya yera. Haravuga ngo umukazana wa Eli ariwe muka Finehasi yari atwite inda nkuru yumvise ko isanduku y'Imana yanyazwe kandi ko sebukwe n'umugabo we bapfuye afatwa n'ibise arapfukama arabyara kubera ko yendaga gupfa. Abagore bamubyazaga baramubaza bati humura dore ubyaye umuhungu, nyamara ntiyagira icyo abasubiza ndetse ntiyanabyitaho. Ariko yita uwo mwana Ikabodi agira ati hehe n'ikuzo mu Bisiraheli. Yamwise atyo kubera ko isanduku y'Imana yari yanyazwe nuko sebukwe n'umugabo we bari bapfuye. Nuko asamba avuga ati hehe n'ikuzo mu Bisiraheli ko isanduku y'Imana yanyazwe. Amen. Mwami tugushimiye kutubwira ubuntu bwo kubona uyu mwanya wo kuvuga ijambo ryawe, yaba ari njye bwiye kurivuga. Mwami ndahamya neza n'umutima wanjye yuko ntabwo nagakwiriye mwami guhagarara imbere yaba bana bawe babwira iby'ijambo ryawe, ariko mwami ndagusaba ninga kugira ngo ngirire ubuntu mwami mbashe kuvuga ibyo mwami mbwirijwe nawe, ndetse ureke mwami ntihagire icyo mbasha kongera cyangwa se kugabanya kuri iri jambo ryawe washimye ko mbasha kubagezaho uyu munsi, ahubwo ibyo ushima n'ibishaka rye bisohora. Amen. Nkuko tumaze gusoma tugiye kwigana ijambo dusanga hano muri Samweli wa mbere ku gice cya kane duhereye ku murongo wa 19 kugera ku murongo wa 22, ndagira ngo niho kirangirira iki gice. So rero ndinginga Imana kugira ngo idufashe kugira ngo tubashe kumva ibintu neza. Njye ubwanjye mbyiga nabonye nyine ari ibintu bikomeye, buri wese uraho akwiye kubyitaho guke agakurikira nyine kubyitaho. So rero turi buze gusoma ibintu byinshi nange kuvuga ngo muze kwihangana, ariko ni nk'aho byaba ari nka bibi munavuze ngo yihangane, ibintu nyine biba bimugoye, ahubwo ni ubuntu nyine twagira nyine ko tugiye gusoma ibintu byinshi kuko nyine ari amagambo y'umwami. So ubwo rero tuze kubana nyine muri ibyo bintu turi buze kuba twigana. Nk'uko tumaze gusoma hano ni icyigisho nahaye amagambo twabonye uriya mukazana wa Eli yavuze avuga ngo hehe n'ikuzo ry'Imana mu Bisiraheli cyangwa se glory of God has departed. Ibyo rero nibyo tugiye kurebana mwanya nyine tugiye kumara hano. Icya mbere nyine turabanza mu by'ukuri turebe nyine iby'aya magambo uyu mugore yavuze cyangwa se ibyabaye mbere yuko uyu mugore abasha kuvuga aya magambo, kugira ngo nyine bidufashe nyine kumva neza impamvu uyu mugore yavuze aya magambo n'impamvu ubu bwiza bw'Imana cyangwa se ikuzo ry'Imana ryavuye mu Bisiraheli. Ibyo rero biradufasha cyane kugira ngo nyine tubashe kubyumva. Nyuma y'ibyo turaza kureba ibintu bitatu byatumye ikuzo ry'Imana riva muri aba bantu bo muri Isiraheli, hanyuma turaza gusoza nyine tureba nyine ibyo twakwigira noneho muri ibyo bintu turaba twabonye byose. Tubona rero iyi nkuru itangirira ku gice cya kabiri muri Hangana, turaza gusoma twese tujyana. Iyi nkuru yera ku gice cya kabiri cy'iki gitabo cya Samweli wa mbere.
ku murongo waho wa 12. Reka tuze kuwasoma kugira ngo bidufashe nyine kugenda twumva neza mu by'ukuri aho ibi bintu byahereye. Ku murongo wa 12 turageza kwa 17. Haravuga ngo abahungu ba Eli barabafayongo ntibitaga kuhoraho no kubyo abatambye bagombaga gukorera rubanda. Iyo umuntu yaturaga itambo umwe mu bagaragu babo yazaga aho batetse inyama afite igikanya cy'amenya atatu, akakijomba mu ngunguru cyangwa mu isafuriya cyangwa mu nkono cyangwa mu cyungu. Nuko ibyo icyo gikanya kijabuye bikaba iby'umutambyi. Nguko uko bene Eli bagenzerezaga Abisirayeli bose bazaga ishiro. 15. Ndetse umutambyi ataranatwika urugimbu rw'igitambo, umugaragu we yarazaga akabwira uwatambaga igitambo ati, mpa inyama zo kokereza umutambyi, ntashaka ko umuha izitetse arishakira imbisi. Iyo undi yamusabaga ati, reka babanze batwike urugimbu hanyuma utware izo ushaka, umugaragu yaramubwiraga ati, zimpe nonaha, niba wanze ndazitwara ku gahato. Icyo cyaha cya bene Eli cyari gikomeye cyane kuhoraho kuko batubahaga amaturo yamugenewe. Aha ni inkuru batangira batubwira ya bene Eli. Iyo ugeze hari twatangire dusoma tubona kugira ngo tuhagere hari ibintu byabanje kuba uriya mugore yarabyaye umwana uriya mukazana wa Eli, ntabwo ajya avuga izina ryiwe, kuba yarabyaye umwana akamwita ngo ni Kabodi cyangwa se bivuze ngo hehe ni ikuzo ry'Imana mu Bisiraheli. Byari hari habaye yuko babanje habaye intambara Abisiraheli bagaterwa n'Abafilisitiya ndetse bakaza kwica nk'abantu benshi. Hari hamwe bavuga babanje kwica 400, hanyuma intambara ikomeje bica 50,000 by'abasirikare ba Isiraheli. Hanyuma rero bamaze none ngo bamare kwica n'abo bantu banyaga isanduku y'Imana n'abahungu ba Eli babiri barapfa bose barabica. Hanyuma Eli nabyo turaza kubisoma, hanyuma Eli bamubwira amakuru y'ibyabaye ku rugamba, bamubwira ukuntu ingabo za Isiraheli zatsinzwe n'ukuntu zapfuye, bamubwira ndetse n'uko abahungu be babiri bapfuye. Hanyuma Eli ngo abyumvise ngo aranyerera ngo yikubita hasi ngo akuba ijosi hasi ngo arapfa. Amare gupfa rero umukazana we ngo yaratwite. Umukazana nawe yumvishe iby'iyo nkuru yari arimo arabyara arangize kubyara ngo yita umwana wiwe, kuko nawe yari amaze kumva amakuru y'ibyabaye, yita umwana wiwe ngo ni Ikabodi, bivuze ngo hehe ni ikuzo ry'Imana mu Isiraheli. Nawe arangije kubyara nawe arapfa. Ibi rero biba byaratangiriye he? Byatangiriye kuri uyu murongo wa 12 w'igice cya kabiri kivuga nyine ku miterere y'abahungu ba Eli. Muziko Eli yari umutambyi. Hanyuma abahungu ba Eli ikintu batangira bavuga ngo nuko ngo ntibitaga kuhoraho, ntabwo bitaga ku Mana, ntabwo bitaga nyine ku byo bakoreraga mu ihema ry'ibonaniro cyangwa se ahera h'Imana, kuvuga ngo bikoreraga ibyo bishakiye. Hanyuma tugenda nyine tubona uburyo nyine Imana ngo byaje gukongeza uburakari bw'Imana. Ndetse nyine tubona hano bavuga ku murongo wa 17 w'igice cya kabiri bavuga ngo uburyo icyaha ngo cya bene Eli ngo cyagiye gikomera cyane ngo kuhoraho. Mu yandi magambo ishobora kuba byaratangiye byoroshye bikagenda bikomera kugeza aho nyine kuwiteka nyine byabaye ikintu gikomeye cyane, icyaha kibi cyane. Rero tubona abahungu ba Eli batarigeze rwose bihana ngo bajye imbere y'Imana nyine nk'abantu bacumuye ku Mana
bavuge ngo mwami twagucumuyeho utubabarire ku byo twagukiraniweho. Tubona rwose aha mu byo bavuga byose ntaho bigera bagaragaza yuko abahungu ba Eli bigeze bihana cyangwa se bigeze basaba imbabazi Imana. Turazanye none no kubona n'uburyo se ubwiwe yaje rwose akabacyaha, ariko nabwo ntibabyumva bakomeza gukora ibyo bashaka. Turakomeza kuri iki gice cya kabiri, ndakeka ari ku murongo wa 22. Eli yamaze kumva amakuru y'abahungu biwe, amaze kumva uburyo abahungu biwe barimo baragenza, uburyo barimo barasuzugura Imana. Kuko tubona nyine nko mu gitabo cy'Abalewi, tubona nyine uburyo Imana yategetse abatangi bayo ngo kugenza ibitambo byayo n'uburyo bagombaga gutanga. Kwari ukugira ngo nyine hatagira umuntu uza nyine kwizanira ibyiwe ngo iyinventinge ubundi buryo bwe bwo gutanga, ahubwo kwari ukugira ngo babikore nk'uko Imana yabategetse. Ndetse nyine tubona nyine ukubiye byagiye bigenda, abumviraga Imana mu batambyi baragendaga rwose bakora nk'uko Imana yabaga yatetse, kuko nyine bari bafite manuscript nyine y'uburyo batambamo. Ntabwo nyine byari ibintu mu by'ukuri umuntu wese atamba uko ashaka, ahubwo byari bifite uburyo bigomba gukorwamo. Tubona rero ko aba bahungu bo ntabwo babikoraga icya mbere nk'uko byari bikwiye gukorwa. Icya kabiri, banakoraga ibindi byaha biteye isoni bitakabaye binakorwa aho hantu babaga bari. Kandi igitangaje, tubona hari abababanjirije bakoraga amafuti Imana ikabica kubera ko bakoze ugutandukanye n'uko Imana yategetse. Tubona nk'abahungu ba Aroni uburyo bafashe nyine umuriro benyegeza umuriro bashyiramo umuriro wabo, tubona uburyo Imana ngo amane umuriro mu ijuru urabatwika kubera ko bagenze uko batakagombye kugenza, bakoze ko Imana itabategetse gukora. Abo ni ababanjirije. Ariko tubona abo bahungu nabo batarigeze bareba kuri ibyo byababanjirije, barebe uburyo Imana yagendaga rwose ihana abantu ikabahora kudakurikiza ibyo yategetse. Tubona rwose bo barabyirengeje nyine bakomeza gukora ibyo. Noneho rero ibyo bintu byaragiye na Eli ubwiwe arabimenye. Ku murongo wa 22 iki gice cya kabiri haravuga ngo umutambyi Eli yari ageze mu zabukuru, amenya ko abahungu be bitwara mu Bisirayeli nuko basambanaga n'abagore bakoraga ku muryango w'ihema ry'ibonaniro. Arababwira ati, ibyo nabumviseho ni ibiki? Abantu bose bavuga ko mwifata nabi. Bana banjye, nimusigeho ibyo numva ubwoko bw'Uhoraho ubavugaho biteye isoni. Iyo umuntu akoreye undi kosa, Uhoraho ashobora kubunga. Ariko se iyo umuntu acumuye ku Uhoraho, ninde wabunga? Nyamara abo bahungu ntibigeze bita ku byo se ababwira. Koko rero Uhoraho yari yamaze kwemeza ko bagomba gupfa. Naho umwana Samweli yakomezaga gukura neza ashimwa n'Uhoraho n'abantu. Aha nyine tubona Eli amaze nyine kumenya cyangwa se amaze kumva amakuru ku murongo wa 23 ngo Eli yaravuze ngo ibyo nabumviseho ni ibiki? Ngo abantu bose bavuga ko mwifata nabi. Abantu bose bo muri Israel bavuga ko abahungu ba Eli bifata nabi. Wangu ni ibintu nyine byari byaramenyekanye mu Bisirayeli bose ko abahungu ba Eli bifata nabi, ko basuzugura Uwiteka ndetse ko bateye ibite, ko bakora ibiteye isoni. Ko tubona nyine no kuri uyu murongo bavuga nyine ko banasambanaga n'abagore bakoraga mu muryango w'ihema. Ibyo byose bavandimwe ni ibintu nyine bikomeza kugaragaza uburyo aba bahungu ba Eli batumviraga Imana. Kugira ngo mutwegirwa icyo turimo turumva cyangwa se icyo turimo turashaka nyine kureba, turimo turashaka kureba uburyo iri kuzo cyangwa se icyubahiro cy'Imana n'ubwiza bw'Imana byavuye mu Bisirayeli nk'uko twabisomye kuri wa murongo wa 22 gice cya 4 cyo muri iki gitabo. Aha nyine tubona ngo Eli rwose yarahanuye abahungu biwe abacyaha, ababwira nyine kureka ngo izo ngeso mbi zabo bafite no kutumvira Imana. Hanyuma ngo nibamara kubireka bakore nyine ibitegetswe cyangwa se iby'Imana yashakaga nyine ko bakora nk'abatambyi. Noneho
hari ikintu era babwira yari arababwira ngo ku murongo wa 25 iki gice cya kabiri nguhoraho ngo ashobora kubunga ariko se ngo iyo umuntu acumuye kuhoraho ninde wabunga nyine azeranje kuvuga ngo umuntu yacumuye kuwundi bashobora nyine kubunga nyine nkuko nyine ashobora gukora ikosa Rodrigue hakaba nyine mwaza nyine mukatwunga njyewe na Rodrigue tukajyana amahoro hagati yabo ariko aravuga ngo noneho niba umuntu noneho yacumuye kuwiteka ninde muntu noneho wamwunga n'uwiteka tuzi ko mu bantu nyine nta muntu ajya kunga undi ni Imana bivuze ngo niba nacumuye ku Mana uretse Imana ubwayo yangirira ubuntu n'impuhwe nta wundi muntu waza hagati yanjye nayo ngo avuge ngo uyu muntu bitewe n'ibyo yakoze wamubwira imbabazi wamubabarira Imana ubwayo niyo yonyine ishobora gufata icyemezo ikakubabarira cyangwa se ikaba rwose yanakuhana cyane ku byo wayikoreye tubona nyine aba bene Eli aha bavuga nyine uburyo ngo ntibigeze bita ku byo sababwira mu yandi magambo ntabwo bigeze bumva gucyahwa bacashwe na se ari we Eli ahubwo bakomeza kwikorera bya bindi biberagamo bakomeza gukora ibiteye isoni ngo ariko impamvu nuko uhoraho ngo yaramaze kwanzura yuko azabahana niko hano bavuze ngo uhoraho yari amaze kwemeza ko bagomba gupfa iki nicyo cyari igihano cy'icyaha cyangwa se cy'ibyaha bakoreraga uwiteka noneho nyuma nyine yuko aho ngo akomeje kwitwara gutyo Imana yaje kohereza umuhanuzi kuri Eli kugira ngo amenyeshe Eli ibizamubaho n'umuryango wiwe kubera ibyaha by'abahungu biwe ndetse na Eli ubwiwe ku murongo wa 27 igice cya kabiri haravuga ngo umuhanuzi asanga Eli aramubwira ati Uhoraho aravuze ati nimenyesheje basokuruza igihe bari mu Misiri bakorera umwami waho mu miryango yose y'Abisirayeli sokuruza Aroni niwe nahisemo ngo ambere umutambyi ashingwa imirimo y'urutambiro rwanjye no kunyosereza imibavu no kungisha inama ndetse we n'abamukomokaho nabeguriye umugabane ku bitambo bitwikwa Abisirayeli batura 29 none se ni kuki mutubaha ibitambo n'amaturo nategetse ko banzanira mu nzu yanjye dore murabyibushwa n'inyama nziza n'ibitambo ubwoko bwanjye bw'Abisirayeli banzanira kuki wubaha abahungu bawe kuruta kunyubaha njye Uhoraho Imana y'Abisirayeli nari narasezeranyije urugo rwawe ndetse n'abazagukomokaho bose ko muzambera abatambyi iteka ryose ariko noneho mvuze ko atari ko bikimeze abanyubaha nzabakuza naho abansuzugura nzabakoza isoni bidatinze ngiye kukuvutsa abanyamaboko bo mu rugo rwawe no mu nzu yawe ku buryo ntawo muri muzagera mu zabukuru Abisirayeli bazagubwa neza naho mu ngoro yanjye uzasimburwa n'undi kandi mu rugo rwawe nta musaza uzongera kuhaboneka abenshi mu muryango wawe bazakenyuka n'abazakomeza umurimo w'ubutambyi bazaguteza ishavu n'intimba ikizabikwemeza nuko abahungu bawe bombi Hofuni na Finehasi bazapfira umunsi umwe nzitoranyiriza umutambyi w'umunyamurava uzakora ibyo nifuza nzamutonesha we n'abazamukomokaho bazahora bagaragiye umwami nimikishije amavuta uzaba yarokose mu bazagukomokaho azajya kwikubita imbere y'abo batambyi kugira ngo arebe ko yabona igikoroto cy'ifeza cyangwa akamunyu k'umugati kandi abinginge kugira ngo bamuhe akazi babonye kose mu mirimo y'abatambyi abone icyo kumutunga abavandimwe dusomya ni ibintu byinshi aha ni Imana yari yohereza umuhanuzi kuri Eli agira ngo amumenyeshe
iby'ibihano cyangwa se ibyo azakorera urugo rwiwe kubera kutubaha Uwiteka. Tubona rwose atangira nyine hano avuga nyine ibyo basekuruza nyine uburyo yabasezeranyije ukuntu umurimo w'ubutambyi uzahora mu nzu yabo n'ibindi n'ibindi agenda hano abereka. Noneho akageraho akamubaza impamvu atabasha kubaha Uwiteka mu maturo n'ibitambo abantu ba Isiraheli baza gutambira Uwiteka, ngo ahubwo ngo basigaye babyibushwa n'amatungo nako n'amaturo n'ibitambo Abisiraheli bazaniraga Uwiteka. Ko twasomye dutangira ku gice cya kabiri ku murongo wa 12 kuzamura, tubona uburyo ngo aba bahungu ba Eli baragendaga inyama bazanye gutamba kuzokesha n'ibindi, ibo bakazikuramo bakazosa nyine bakazirya nyine bakabikora nyine mu buryo bupfuye nabi mu by'ukuri mu buryo Imana itategetse. Aho Uwiteka arambwira ngo mwebwe ni gute amaturo yanjye nategekesheje gukora iby'umurimo wanjye muyafata mukakoresha ibyo iby'irari ryanyu bishaka mukayicagura nabi. Aha nyine tubona nyine Uwiteka abwira Eli akamubwira uburyo ngo yamurutishije abahungu biwe, kubera yuko uyu Eli ntabwo nyine yigeze ashyiriga itsure, ntabwo yigeze nyine ahagarara avuge ngo mwa bahungu banjye mwe, yari afite uburenganzira rwose bwo kubakura kuri uwo murimo, akavuga ati mugende mwe ntabwo muzongera gutamba Uwiteka bitewe n'imirimo yanyu n'ibyaha byanyu mukorera imbere y'Imana, akabavanaho. Ariko tubona Eli atarigeze abikora, ni kwa kundi nyine ushobora nyine kubwira umwana ngo se ngo waretse kwiba hanyuma bikarangirira umwana akongera kiyo ntumuhane ntumukubite cyangwa se ntumuhize ikindi gihano. Urumva mu by'ukuri ntabwo nawe uba wabaye faithful cyangwa se umwizerwa mu kubasha nyine kurinda uwo mwana izo ngeso mbi binyuze nyine mu kuba wamucya ukanamuhana. Tubona Eli nubwo mu by'ukuri yagiye kubacya ariko byari nko kwivugira. Rero Imana imushinja yuko iraza kuba yubaha Imana kuruta uko yubaha abahungu biwe, yari kuba rwose yarabahannye akabavana no kuri uwo murimo kugira ngo adakomeza gusugura Uwiteka. Ako tubona nyine ngo abahungu ntabwo bigeze bumvira se ngo bakomeje gukora ibyo bakoraga byo gusuzugura Uwiteka. Aha Imana rero birayirakaza cyane, kuko uyu Eli aho kumvira Imana cyangwa se aho kubaha Imana wiwe yahisemo kubaha abahungu biwe abarutisha Imana, bituma noneho Uwiteka agira uburakari aza rwose kubabwira cyangwa se kumubwira ibizamubaho iwe n'umuryango wiwe. Aramubwira ati nta muntu ngo mu rugo rwawe ngo uzigera aramba, abahungu bose bazakinyuka bazajya nyine bazajya bapfa nyine kwa kundi nyine tubona umuntu afite imyaka wenda nka 17 bavuga ngo nta muntu yakinyutse cyangwa se kwa kundi nyine uwo n'umuntu nyine ukavuga turi umuntu hahari bitewe n'ukuntu apfuye angana yaraga ifite ibintu byinshi byo gukora. Tubona rero ujya kumera nk'ibi nyine uhita kwabwira ngo nta muntu wo mu rugo rwa Eli uzigera agira gute uzigera aramba, ndetse ntibyaheraho aramubwira kandi ngo abahungu biwe babiri bazapfira umunsi umwe. Ibyo rwose ni isezerano Uwiteka yarahaye Eli bitewe n'ibyaha yakoze cyangwa se abahungu biwe bakoze, ndetse na Eli ubwiwe byo kumvira abahungu biwe kuruta uko yumvira Imana. Aha rero bavandimwe nyine tugenda tubona uburyo ibyaha by'abo bahungu byagiye nyine bikurura umujinya nyine ku Uwiteka, ndetse ntabwo byakuriye umujinya gusa ku rugo rwa Eli gusa, ahubwo byazaniye ibyago Abisirayeli bose muri rusange. Ko Abisirayeli Abafilisitiya barabateye babicamo abantu 54,000, mwumve kwica abantu 54,000 kandi umva bapfuye bazize uyu mujinya w'Imana wakongejwe n'abahungu ba Eli. Bigaragaza nyine uburyo ingaruka z'icyaha turaza kubireba zitagira gusa bitazana ingaruka gusa ku bantu babikoze gusa gushobora no kuzana akaga ku itorero ryose muri rusange.
no ku muryango muri rusange. Tubona nyuma yaho ku gice cya gatatu Imana nyine yongera kandi kwiyereka Samweli imubwira kandi ibintu izakorera umuryango wa Eli. Reka tuwasome nako gice cya gatatu umurongo wa 11. Aha nyine ku gice cya gatatu tubona nyine Imana yaraje nyine ikomeza guhamagara Samweli aryamye. Samweli Imana iramuhamagara ubwa mbere, Samweli agira ngo ni yeye umuhamagaye, ajya kwarira ngo ati ntabwo ngiye guhamagaye, arongera asubirayo. Imana irongera muhamagara, Samweli arongera asubira kwa Eli, aramubwira ati ntabwo ngiye guhamagaye, arongera Imana amuhamagara, none iramubwira ati rero nako ndi kushobora kabiri ndakeka. Eli arambwira ati niyo ngara guhamagara, uvuga ati karame nyine ngo yitabe Imana. Simvuze kwitaba Imana ko gupfa ni ukwitaba ijwi nyine. Noneho ku murongo wa 10 haravuga ngo Uhoraho araza yongera guhamagara nka mbere ati Samweli Samweli. Arasubiza ati vuga umugaragu wawe ngo uteze amatwi. Nuko Uhoraho aramubwira ati hari icyo ngiye gukora mu Bisirayeli ku buryo uzabyumva wese azakubitwa n'inkuba. Icyo gihe umuryango wa Eli nzawuteza ibyago byose nabuze nta na kimwe nsize inyuma. Bya bindi byose Imana yavuze ku gice cya kabiri ko izateza umuryango wa Eli. Aha Imana iri kuvuga ngo izabikora byose ngo nta na kimwe isize inyuma. Ku murongo wa 13 namumenyesheje ko nzarimbura umuryango we burundu. Koko rero abahungu be baracumuye bihakunsuzugura maze arabihorera kandi abizi. Ahuwiteka yongeye kuvuga ko abahungu ba Eli baramusuzuguye, noneho na Eli ubwiwe arabihorera kandi azi ko barimo barasuzugura Uwiteka, akomeza kubihorera rwose. Ku murongo wa 14 niyo mpamvu narahiriye umuryango wa Eli ko nta bitambo cyangwa amaturo byo guhongerera ibyaha byabo nzemera. Ni ukuvuga ngo nta maturo, nta bindi bintu, mbese nta kindi kintu umuryango wa Eli bakora cyabasha nyine kurindira umujinya w'Imana uzabageraho n'igihano Imana yagennye ko bazahana. Ngo nuko Samweli akomeza kuryama ageza mu gitondo, hanyuma arabyuka akingura inzugi z'inzu y'Uhoraho, ariko ntiyatinyuka gutekereza Eli ibyerekeye ibonekerwa rye. Noneho Eli aramuhamagara ati Samweli mwana wanjye. Samweli aritaba ati karame. Eli ati Imana yakubwiye iki? Uramenye ntugire icyo umpisha, nugire ijambo nari mumpisha mu byo yakubwiye iguhane yihanukiriye. Murumva ukuntu nyine Eli nyine yarate nko gutera ubwoba Samweli, umbwiye ati numbesha nyine Imana iguhane yihanukiriye. Kandi numva Samweli we ngo yarimo aririnda uburyo nyine atabwira Eli iby'Imana yamubwiye ko nyine yumvaga nyine ari nyine biteye ubwoba, ku buryo nawe nyine uramutse wumvise ikintu nyine ku muntu akubwira ati uramu nzamuhana gutya na gutya, kumva ari ibintu biteye ubwoba, nawe wagira ubwoba bwo kumubwira ibyo bintu, ku buryo ashobora kuvuga ati ashobora no kurwara umutima akaba yapfa. Aha rero Samweli nawe nicyo kintu yirindaga, ariko Eli ahita amushyira mu mutego aramubwira ati nutabimbwira ngo Imana iguhane yihanukiriye. Urumva rero nta yandi mahitamo yari asigaje no kumubwira iby'Imana nyine yamubwiye. Ngo nuko Samweli ku murongo wa 18 w'igice cya gatatu, ngo nuko Samweli amutekereza byose ntacyo amuhishe. Eli niko kuvuga ati n'Uhoraho abigenze uko yishakiye. Samweli nyine amaze kumubwira iby'Imana yamubwiye nyine uburyo izamuhana n'umuryango we wose n'ibindi byose twawe nyine Imana yavuze. Eli aravuga ati n'Uhoraho abigenze uko yishakiye. Aha nyine ubyumvise nyine wahita ubyumva nyine wahita uvuga ati arimo n'agasuzuguro, kuba umuntu nyine yakubwira amakosa akavuga ati noneho abigenze uko yishakiye.
instead nyine yo guhitupfuka mukavuga ati mbabarira mbabarira kumvisha kiriya gihano ari nkanjye bibayeho bibaye ari ngombwa ko ari kujya gusenga nkwako kwakunda abakarismatike basenga bari mu mazi bacuritse umutwe ahari nawe wabikora kugira ngo urebe ko icyo gihano cy'Imana kitakugeraho ariko aha eriwe aravuga ngo nuhoraho abigenze uko yishakiye nyine yaramaze kwakira yuko nyine Imana uko byagenda kose igomba kumuhana kuko azi yuko nyine ibyo bakoze ari nta kindi nyine ari uguhanwa kandi ari nta cyakwitambika icyo Imana yavuze aravuga ati nyine oke ni Imana hanyuma noneho ibikore uko yishakiye nta kundi noneho rero tubona ku gice noneho cya gatatu zangaruka noneho zisange noneho kubageraho nako ni gice cya kane Abisirayeli noneho bagiye kurwanya abafilisitiya noneho muri icyo gihe nyine Abisirayeli noneho bagiye kurwanya abafilisitiya niho tubona nyine hamwe twatangira ku murongo wa 19 gice cya kane tubona nyine ariho izati zavuye mu byabaye kubitangira muri iki gice cya kane gice cya kane nyine tubona nyine Abisirayeli baragiye kurwanya abafilisitiya abafilisitiya bakabatsinda inshuro ya mbere bakwicamo 400,000 hanyuma Abisirayeli bakavuga ati noneho rero turanone tutababasha mureke dutware isanduku y'isezerano ry'Imana hanyuma turabotsa kubatsinda babigenza gutyo baraza batwara isanduku ndetse naho ngo nyine ba Eli nabo bari bajyanye batwara isanduku y'isezerano ry'Imana ngo bagereyo Abafilisitiya ariko babanza kugira ubwoba baravuga ati iriya sanduku ryaba Abisirayeli y'isezerano ry'Imana yabo uko bigenda kose baraza kutumirana nawe baraza kutwisha manyine bari bazi igitinyiro cy'Imana y'Abisirayeli bari bazi uburyo ikomeye uburyo itangajemo ndetse niyo tujya dusoma muri iki gitabo nyine tubona uburyo nyine bageze aho bafata isanduku nyine bamaze kubatsinda barayitwara bayijyana nyine bayishyira mu rusengero rumwe na bari yabo hanyuma tubona uburyo nyine yaje nyine kubica nabi nyine itangira icyagaguramwo bari yabo nabo ubwabo barwara indwara nyine nyinshi baravuga ati ya mana yabo twazanye dore ngibi ibyo itangiye kuduteza noneho bajya ku bapfumu babo baravuga ati se turakira gute ibi byago twabonye bitewe n'isanduku twazanye babagira inama yo kubisubizayo ariko ntabwo ari byo ngiye kugarukaho noneho nyuma y'ibyo rero icyaje kuba nuko baje gutsindwa n'abafilisitiya abafilisitiya bakanyaga isanduku y'isezerano ry'Imana ndetse bakaza kwica abantu benshi nyuma yo kwica abantu benshi muri abo bantu bapfuye harimo n'abahungu babiri ba Eli mahungu ba Eli rero umwe yari afite umugore Finehasi niwe wari ufite umugore noneho umwe mu barokotse aje aza kubwira Eli amakuru y'ibyabaye ku rugamba ahubwira uburyo abantu bapfuye ababwira n'uburyo abahungu be babiri bose bapfuye yari ngo akibyumva ngo yarashaje cyane ngo yarakuze cyane kuko twasomye ngo aza gukuba ijosi hasi Eli arapfa hanyuma umukazana nawe yari atwite ajya kubyara amare kubyara rero yita umwana wiwe ngo ni Ikabodi bivuga ngo hehe n'ikuzo gihora mu isi reka tuwasome umukazana wa Eli ariwe muka Finehasi yari atwite inda nkuru yumvise ko isanduku y'Imana yanyazwe kandi ko sebukwe n'umugabo we bapfuye afatwa n'ibise arapfukama arabyara kubera ko yendaga gupfa abagore bamubyazaga baramubwira bati humura dore ubyaye umuhungu nyamara ntiyagira icyo abasubiza ndetse ntiyanabyitaho ariko yita uwo mwana Ikabodi agira ati hehe n'ikuzo mu Bisirayeli yamwise atyo kubera ko isanduku y'Imana yari yanyazwe na sebukwe n'umugabo we bari bapfuye nuko asamba avuga ati hehe n'ikuzo mu Bisirayeli ko isanduku y'Imana yanyazwe aha mwibuka yuko Imana yari yavuze ngo nzakora ikintu mu Bisirayeli ngo ku buryo ngo bazabyumva ngo bazakubitwa n'inkuba iki kintu bavandimwe nuko habaye ibyago bikomeye aba barewe ikige nibo bayoboraga Abisirayeli ntabwo ikige bari bafite umwami muri iki gihe rero ni nkabo nyine bari barangaje imbere nyine Abisirayeli bose
nyine ni nk'uko uyu munsi ushobora kumva nka perezida w'igihugu runaka na guverinoma ye yose barapfuye, hanyuma n'abasirikare bose bagiye kurama bose barabishe. Murumva nyine ukuntu nyine ukuntu abaturage nyine baba bameze mu mitima yabo, baba bahangayitse cyane kubera yuko icya mbere cyo nta muyobozi wabasigaranye, nta wubarinda bari basigaranye, kuvuga ngo babasigaye nyine bari helpless nyine. Aha rero nabo niko bari bameze. Aha nyine tubona none nyine tugiye kureba mu by'ukuri, cyangwa se tumaze kubona ibyatumye ikuzo ry'Uhoraho riva muri aba bantu. Twabonye ko ari ibyaha, nabwo yuko turibuze kureba ibintu bingahe bitatu bituma ikuzo ry'Imana riva mu bantu. Muri ibyo bintu bitatu rero turibuze kureba, icya mbere harimo ibyaha, icya kabiri harimo kutumvira disobedience, icya gatatu harimo gusenga ibishushanyo cyangwa idolatry. Ibyo ni ibintu bitatu tugiye kurebaho duhuza n'ibi bintu tumaze gusoma hano, kugira ngo tubashe kumva ndetse tunigireho kubya aba bantu bo ngubu kwa Eli cyangwa se ubwoko bwa Isirayeli bwahuye nabyo, kuko tubaza gusanga rwose natwe dutsindwa n'aya magambo. Bavandimwe, dutangiye nyine uburyo cyane nyine gituma ubwiza bw'Imana n'ikuzo ry'Imana rishobora kuva ku bantu bayo cyangwa se no ku muntu wayo. Tubona nyine icyaha cyarahoze cyangwa se umunyabyaha yarahoze n'umwanzi w'Imana uhereye mu itangiriro. Imana yaremye umuntu utunganye, umuntu aza kwigomera acumura ku Mana, noneho abakomotse kuri uwo muntu wose baza rwose kokoroka n'icya kimwe cy'umuntu umwe ari we Adamu. Ariko tubona nabo noneho baraje nyine kubereza kamere z'ibyaha, baraze rwose gukura cyangwa se kuvuka, bavuka banga Imana mu migirire n'imikorere yabo n'imitekerereze yabo. Nkuko Pawulo yandikiye Abakolosayi arabwira ngo twari abanzi b'Imana ngo mu mitekerereze ndetse ngo no mu mikorere yacu. Tubona bavandimwe rero abahungu ba Eli barakoze ibyaha, bakomeza kuburirwa kubw'ibyaha byabo, mbese ngo ibyo byaha byabo ntabwo nyine byari ibyaha biri private, ahubwo tubona nyine byari byaramamaye hose mu Isiraheli bose. Tubona rero baraje gucyahwa na se, ntibabasha kumwumvira, barakomeza bigaragura mu byaha, barakomeza bikorera ibyaha kubera ko batigeze bumva imbuzi ya se. Ibi rero hari igihe umuntu asoma nk'aya magambo cyangwa se usoma nk'ibi byanditswe byo mu isezerano rya kera, ukajya ugira ngo ni ibintu biri kure yawe, ukajya ugira ngo ni history yabaye uyu munsi itari kuba cyangwa se idashobora no kuba, bitewe n'uburyo natwe tubayemo the same way y'ubwo aba bahungu ba Eli nabo bari babayemo. Bavandimwe, ndagira ngo twisuzume buri wese nyine ku giti cyiwe mu mutima wiwe rwose, arebe ku bwiza bw'Imana n'ikuzo itamuvuyeho. Kubera yuko Satani rwose ni umuhanga ku buryo akudisivinga ukaba ubuzima bukora ibyaha, akabasha rwose no kukwereka uburyo ibintu urimo urakora icya mbere cyo bitaremereye, ikindi kwejo ushobora kubyihana ukabivamo, akagwisha ko uyu munsi ari we munsi ushobora kuba ufite wonyine, noneho ukibwira yuko ugifite igihe cyo kwihana ibyaha, ugifite igihe cyo gukomeza nyine kwiyunga n'Imana. Bavandimwe, abantu benshi mu itorero ry'Imana, ibintu ushobora kuvuga ukagira ngo wenda nibireba abantu batarizera ubutumwa, ibintu nibireba bizera ubutumwa bwiza. Abantu benshi bishwe n'ibyaha mu mitima yabo, bya bindi umuntu atabasha kureba. Simpamya yuko abahungu ba Eli batangira gucumura ku mwami byatangiriye ku karubanda, ahubwo byatangiriye in private, kugeza aho byaje kumenyekana mu Isiraheli bose, bikaba nyine inkuru kimwe mu nyine mu Isiraheli bose, yuko abisiraheli abahungu ba Eli basuzugura Uwiteka. Nuko ibyaha rero bitangira mu muntu, utangira wowe urwanana no guhisha icyaha
aho kurwana no kwihana icyaha aho kurwana no gutaka utakambira Imana ngo kubane icyaha wowe ugashora imbaraga mu guhisha icyaha aho kugira ngo ushyire imbaraga mu kubasha rwose kwezwa icyo cyaha urimo ukora uko rero urushaho guhisha icyaha niko kurushaho kugenda nyine kibyara ibindi byinshi abahungu batangiye bagenza nabi nyine iby'ibitambo biragira birazamuka bagira batangira gusambana n'abagore bakoraga ngo ku muryango w'ihema biragenda nyine bibyara ibindi niko uyu munsi natwe turamutse twisuzumye neza usanga rwose ari ubwo buryo icyaha nyine kitwatakamo kuko uzi yuko njyewe ntakizi cyangwa se mugenzi watakizi ariwo ukizi wenyine utangira kurwana no kugisha noneho hari n'ubundi buryarya noneho butera satani ateza abantu bwo kwihana ariko udafite umutima wo kureka umuntu akaba yihana icyaha ariko agifite umutima rwose ugikunze cyacyaha akaba agifite umutima ukunze ukora icyacyaha ariko akibeshya mu mutima we ngo nihanye icyaha kandi ejo azi yuko ejo cyagaruka akagikora ejo cyagaruka akagikora iyo repentance ni repentance rwose itari genuine kubera yuko iyo umuntu avuze ngo nihanye bivuza nyine icya mbere kwanga icyacyaha wakoraga ukakizibukira ku buryo ugifata nk'umwanzi wawe ariko twebwe uko tumeza kenshi ni uko gusa ukiyana mu magambo ariko mu bikorwa ukiri wa wundi no mu mutima ukiri wa wundi ugifite rya rivi ryose wagiraga rya cyacyaha ugifite umutima ugikunze nk'uwo wari ufite mbere gusa ubura gusa wenda ushobora gukora gusa wenda opportunity yo kugikora ariko umutima uracyari wa wundi kucya ntabwo wigeze uhinduka iyo rero ntabwo ari genuine rwose repentance tubona rero bavandimwe ingaruka z'ibyaha cyangwa se z'icyaha umuntu akora tubona nyine bidaherera kuri we nk'uko twabibonye ku bahungu ba Eli ntabwo biherera kuri we ubwiwe ahubwo ni ibintu byokoka n'abandi bose n'itorero muri rusange iyo tubona itorero rirushaho kwezwa rirushaho kugira umwete wo kwezwa mu by'ukuri ntabwo ari umukuru w'itorero wenyine uba wagize uwo mwete wo kwezwa wenyine ngo birangirira ahubwo ni abantu bari muri iryo torero barushijeho kugira umwete wo kwanga icyaha no kurushaho gukunda Imana no kurushaho rwose kwezwa mu ngeso zabo no mu migirire yabo ibyo noneho bigatuma itorero muri rusange rirushaho kugira umwete rirushaho guhaguruka rirushaho rwose kwezwa kubera ko bitabaye umukoro w'umuntu umwe ahubwo byabaye umukoro w'abagize itorero ryose ni nako rero icyaha n'ingaruka zacyo bitaba iby'umuntu umwe nubona itorero ririmo rirajya mu buhenebere ririmo rira umwete wo kwezwa washize batangiye rwose gutandukira ukuri ntabwo bizaba ari umuntu umwe muri bo watangiye gutandukira ukuri ahubwo uzasanga the majority y'abaririmwo barimo bararushaho rwose kwanga kwezwa barimo barushaho gukunda isi barimo barushaho kutirinda icyaha n'ibizana nacyo byose ibyo rero bikagera ku itorero muri rusange ariyo mpamvu nyine ari umukoro w'umukristo wese uri mu itorero rya kristo kurushaho kwezwa kuko izo ngaruka z'ibyaha nubwo zizaba izawe ariko zizagera no ku bantu bose no ku itorero muri rusange ntabwo bizaherera kuri wowe wenyine tubona ko itorero rya kristo rigereranywa n'umubiri akaboko urutoki rumwe rwaboze ukuboko kose baraguca ino rimwe ryo
byo kuntuza byo kuguru kwawe ryaboze akaguru kose baragaca kubera yuko n'ibindi byose bifatiraho bikazamuka kugeza mu biruhose cyangwa se nawe ubwawe umurose ushobora kubura ugapfa wose ukabura ibyo rero nibigaragaza uburyo umuntu uri mu itorero umuntu wakijijwe akwiye kwita ku buzima bwiwe bwo kwezwa akwiye kwita ku kwirinda ibyaha kuko bitari buza kugira ingaruka kuri we gusa ahubwo biri buza kugira ingaruka ku itorero ryose ariyo mpamvu rero bavandimwe dukwiye nyine kwita kuri ibyo bintu ukareba icyaha nk'umwanzi wawe ntumere nyine nkaho kuko Pawulo yanditse aravuga ngo ntimugahure urwaho imibiri yanyu ngo ibone gukora ibyaha urwo rwaho avuganye ni ugukinga buri nguni yose ushobora kubona ushobora guturukamwo icyaha nta kubererekera icyaha kuko tubona nyine Yakobo yandika avuga ngo uburyo nyine icyaha nyine kizamo ngo nirariririza rigakura rikageraho rigira gute ibyara icyaha ni ukuvuga ngo niba ari ryaje hanyuma ngewe nkarireka ubwo ragenda rikure ndimo ndarigaburira ragenda rikure kugeza igihe ribuze kumbyarira icyaha kandi ukomeza noneho bibyara ibindi niwe usanga umutima ugenda rwose ukaba nk'ibuye ukaba utagishoboye kwihana ukamera nka Eli uvuga ngo Uwiteka uhoraho akora ibyo ashaka kuko umutima wiwe hari ubishoboye none no kujya imbere w'iteka ngo ikwitemere w'iteka yihane wende mubabarire rero ni uko nyine dukwiye kuba maso kuko ikuzo ry'imana ntirishobora kuba ahantu hari icyaha imana ntishobora kubana n'icyaha ibyo rwose ni ibintu ku bantu bizera utemere icyo we nta nubwo yizeye ntabwo ubwiza bw'imana bugaragara ahantu hari icyaha niyo mpamvu nakubwira ngo banza wisuzume urebe koko niba ikuzo ry'imana ritaragutaye ritaravuye muri wowe urebe niba icyubahiro cy'imana kitaragiye kuri wowe kuko iyo cyagiye niho nyine usanga uri mu buhenebere bubi cyane kuko nta garuriro ubwifite rero ukwiye kwisuzuma tutamera nka bene Eli baburirwa bagakomeza bakikorera ibyo bishake kandi baburiwe ikindi kintu cya kabiri twabonye ko kutumvira aba bahungu ba Eli ntabwo bigeze bumvira Imana ndetse na Eli ubwiwe twabonye Imana imubwira ngo wanze kunyumvira cyangwa se wanze kunyubaha ahubwo wubaha abahungu bawe urabandutisha rero bavandimwe kutumvira ni ikintu nacyo gikurura umujinya w'Imana ndetse nyine kikaba cyatuma n'ubwiza bw'Imana nyine n'ikuzo ryayo biva mu bantu cyangwa se ku itorero ryayo tubona nyine hari imbuzi nyinshi cyane muri Bibiliya ku bantu batumviye Imana bakagenda uko bashatse bagasoza kwibwira imitima yabo yibwira kubi ndetse tubona nyine na Bibiliya igenda tuburira cyane kuri icyo kintu cyo kutumvira Imana tubona nyine uburyo n'Imana yabwiye Eli tubona n'uburyo abahungu ba Eli nabo baburiwe na se ariko bakanga kumvira se babanje kutumvira Imana barenzaho kuko biriya yavuze batangira ku murongo wa cumi na kabiri w'igice cya kabiri ngo barabapfapfa ngo batumvira Imana abahungu ba Eli ngo barabapfapfa batumvira Imana rero iyo wumvise kumvira ushobora kugira ngo ni akantu gatoya ariko tubona ibyaha byinshi ku muntu wizeye Kristo bituruka mu kutumvira ijambo ry'Imana uyu munsi dufite privilege twebwe rero dufite privilege yuko Imana rwose yaduhaye ibyanditswe byera bibasha kutumenyesha buri kintu cyose twifuza kumenya kuri yo ibasha ngo kuduhana bikatuyobora mu nzira y'ukuri ikwiriye
muyandi magambo kutumvira nta rundi gwitwazo twa dufite ku buryo wagara imbere y'Imana ukavuga ngo ibi bintu ntago nabashije kubimenya umbabari kandi koko umuntu utabwiye ikintu hanyuma ukamusaba kutubereza atacyumvise umuntu yabarenganye ariko twebwe rero nta karenganye hari n'ukuntu twicara tukumva yuko ahari bigoye Imana kubona icyaha kuri twebwe mbese nyine ku munsi w'urubanza cyane cyane none no kubatizera hari ukuntu agiye yicara kumva yuko bizaba bigoraye kugira ngo nyine Imana ibone evidensi y'ibyaha yamushinje ariko biri so easy Imana kubona rwose ibigushinje biri very easy nta nubwo byayisaba kujya kubumura ibitabo ngo ibasabe ngo usome page gushakisha ivuga ati se none ndabikura he ntabwo bisaba icyo kintu kuma ntabwo bisaba Imana kujya kuri internet ngo ibanze ikore ubushakashatsi ivuga ati se ngoga yabayeho gute mu buzima bwiwe hanyuma ngo nirangiza ngo ujye muri library manura ibitabo isome ntabwo ari ibyo biri so easy ku Mana kujajinga umuntu bitewe n'ibyo umuntu akora kuko akenshi uretse n'Imana natwe ubacu turijajinga twijajinga mu byo tuvuga bidahuye n'ibyo tubaho twijajinga mu byo dukora bidahuye n'ibyo duhamya simple as that noneho rero tekereza Imana ireba n'ibihishwe mu mutima wawe ireba na bya bindi umuntu adashobora kureba uratekereza ko noneho kujajinga bigoye se cyangwa se uratekereza kubona evidensi igushinja igoye ntabwo bigoye biri so easy rwose kubona ibigushinja ariko icyo nari ndi kubivugira dufite ibyanditswe byera bitubasha kumenyesha gushaka kw'Imana n'iby'Imana idushakaho ndetse tubona rwose kumvira bifite umugisha nabyo ntabwo gusa bifite ntabwo nyine kutumvira ngo ngo kutumvira no kuzahita iyo kumvira kumvira rwose tubona Imana yabwira ubwoko bwa Isirayeli kabwira ngo nimunyumvira mugakora ibi n'ibi ngo nzabaheza imigisha iyi ni ikayirondora yose uko ingana ariko tukabona ubwoko bwa Isirayeli bukomeza tumvira ndetse tubona ubwoko bwa Isirayeli mu butayu mu cyaha gikomeye cyatumye Imana ibarimbura muzi ko mubageze muri Kanani abavuye muri Egiputa bageze muri Kanani n'abantu niyo Yosuwa na Kalebu ngo abandi bose Imana yabarimburiye mu butayu ibahoye kutumvira kutumvira ni irembo ry'ibyaha byose niyo mpamvu umuntu nyine akwiye kwitoza kumvira Imana kuko ahatari kumvira Imana nta bwiza bw'Uwiteka bushobora kuba aho hantu nta mishikirano y'Imana nawe ahatari kumvira ntibishoboka itorero utumvira Uwiteka nta bwiza bw'Imana bushobora kuboneka muri bo umuntu utumvira Uwiteka nta bwiza bw'Imana bushobora kuba kuri we ntabwo bishoboka tubona ababisirayeli Imana rwose yaragiye bateka ibyo bakora bari mu butayu bakagenda basuzugura Imana kugeza Imana yagiye barimbura kugeza asigaye abantu babiri bavuye muri Egiputa abandi bose bageze kandi bose even na Mose umugaragu w'Uwiteka yabashije kugera muri Kanani kubera yuko hari Imana yaragiye imubwira ntabyumve ntabikore nk'uko Imana yamutegetse kubikora akayisuzugura rwose muribuka Imana mubwira ngo nakubite ku rutare ngo aze kubita ku rutare hanyuma ngo amazi aze ubwoko bw'Isirayeli nyine bunywa amazi Mose akaza nurakari gushaka kubita inshuro nyinshi zirenze iz'Imana yamubwiye Imana ikaza kumubwira iyo usomye mu kubara 27 ndakeka ari ku murongo wa 12 Imana nyine ibwira Mose ngo urareba kiriya gihugu ariko ntabwo uzakigeramo imwibutsa ibyo kwiriba kutumvira nyine ageze kuri ndetse Mose nta nubwo yigeze akreminga ushobora kumva gukubita kwiriba
cyangwa se kubita ku rutaro kumva nta kantu koroshye cyangwa se umuntu akubise inshuro ebyiri kandi Imana yavuze rimwe murumva ari ikintu nyine hari big deal iraho kumva nyine nta kantu gaciriritse ariko mwibuke yuko ni Imana yavuze nibwo uburemere nyine bw'ikintu nyine ntabwo uburemere buri mu kintu nyine kiremere Imana gusabye gukora uburemere buri muri request Imana yaguhaye biri mu cy'Imana yavuze ugomba gukora ntabwo buri mu ngano y'icy'Imana yavuze ufite gukora wumvise gukubita ku rutare wakumva ari akantu koroshye ariko ako kantu katumye Mose atagera mu gihugu cya Kanani nuko natwe tumeze nyine unanirwa kumvira umwami mu kantu koroshye ukibwira yuko uribuze kumvira mu bintu biremereye cyangwa se ukibwira yuko ako kantu nyine katoroshye Imana nyine itakora ikarebaho hanyuma ukikorera ibyo ushaka bitewe nuko wumvise yuko aka kantu ni akantu koroshye nase kubeshya umuntu ko ngiye ikabuga ngiye ikanombe murumva ari ibintu bikomeye ukaba nyine wabeshye ariko warenze umurongo wanze kumvira Imana kuki Imana ivuga ngo ntukabeshye wowe kubera kumvise ngo ngiye ikanombe cyangwa se ngiye ku gisozi ariko reka mubeshye ko ngiya kumva nyine ni ibintu biri izi uko kutumvira rero bavandimwe kwatumye abo bisiraheli bahura n'ibi byago bingana nk'ibyo twasomye biturutse ku kuba batumviye Imana ubwiza bw'Imana buva muri bo uyu munsi uramutse wisuzumye wasanga ufite kutumvira kwinshi kwatuma rwose Imana imanutse nta kindi kintu yagukorera yaduhe isigano nk'iki yahaye cyangwa se kanarushaho kuko turi kwanga kumvira Imana mu byo idusaba hari sinzi niba utegereje kumvira Imana kugira ngo Imana ikubwira ngo genda muri Iraq ufate mikorofone ujye hagati ubabwire Yesu Kristo byibuze uvuga ngo ibi bintu biremere mwami ntabwo nabasha kubyumvira kuko numva biremere bahita banyica sinzi niba aricyo utegereje ariko niba udakiranuka muri bitoya Imana ikubwira gukora Imana igusaba kumvira sinzi ko wanakiranuka mu binini Imana yagusaba kumvira bene data urimo urabona ubuzima bwawe urimo urumvira Imana cyangwa urimo urumvira abahisi n'abagenzi ugasuzugura Imana tuzi iby'intumwa tuzi abanyabw'abantu benshi tuzi basokuruza mu byo kwizera tuzi rwose ibyo bagiye bahura nabyo ariko bagatamo kumvira Imana muri iki ntumwa bazifunga bakavuga ati aho gira ngo twebwe asi byiza nuko tubumvira cyangwa nuko twumvira Imana ateko twebwe duhisemo kumvira Imana bahitamo kumvira Imana kandi bo bari ku biboko bakubiswe n'inkoni ngo bataha ngo bishimye ngo kuko ngo bahowe kumvira Imana ariko uyu munsi twebwe dusigaye twiboostinga mu byo tutumviyemo Imana ngira sige twiboostingamo tusigaye twirata ibiteye isoni nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga ngo byacu kuko twanze kumvira iby'Imana ishaka ngana ku musozo icyanyuma nibigirwamana iyo uvuze ngo bigirwamana hari ukuntu dutekereza yuko ari ugufata ishusho hano tukayibaza twese tukazajya twipfukama imbere tukazamura umutwe tukamanuka gutyo ariko mu isi ashize twizira itegeko ry'Imana icyo rivuga ko birenze ibyo ahubwo ari ikintu cyose umuntu ashobora gushyira agaha agaciro kurenza Imana agaha umwanya kurenza Imana akumvira kurenza Imana icyo kintu cyose kibarwa nk'iki nk'iyindi Mana cyangwa se kibarwa nk'ikirwigwa Mana imbere y'Imana iyo urebye rero twebwe dufite rwose ibigirwa Mana byinshi duhitamo kumvira inshuti duhitamo kumvira imiryango duhitamo kumvira abakoresha duhitamo kumvira n'abandi bose
bose uzi mu mitima wawe kurenza uko wumvira Imana ku buryo uzi yuko ukabuza ukuri ku ijambo ry'Imana ariko ukaba witeguye kukurengaho ugakora ibyo wowe ushaka kubera ko ibyo bintu ari byo wahaye agaciro kurenza uburyo utinyamwo Imana ibyo rero utinya nibyo mana yawe kuko ababyawe n'Imana nta wundi muntu wakwiye gutinya bakwiye no kuba bahadese bakwiye no kumvira wenyine utari Imana yonyine rurema nta wundi muntu bategetswe kumvira no gutinya no kubaha utari Imana yonyine ane mu mutubona kwitorero ry'Imana ari ikintu kiri kurusho ari ikintu kingenzi cyane kubyo ni ibiki turimo turaheza agaciro uyu munsi mu itorero ry'Imana ni ibiki umuntu kugita kiwe mu itorero arimo arumvira ese ni Imana urimo urumvira cyane cyangwa urimo urumvira umuryango ishuti n'abakoresha n'abandi n'abandi iyo ni task umuntu afite kwigenzura buri munsi ndetse ni n'ibintu rwose bitagusaba kujya gukora research nyinshi ngo urarubitekerezaho ni ibintu byoroshye kumenya ibyo wubaha cyangwa se icyo wubaha kurenza ikindi ukamenya niba ari Imana cyangwa se niba ari ikindi kintu ushobora kuba wuba ibyo bintu tubona kenshi byarage bikuru umujinya w'Imana kuri ubwoko bwa Israheli n'abandi bantu ku giti cyabo bose batagiye bumvira Imana ndetse bigatuma n'ikuzo ry'Imana riva kuri ubu bwoko no kuri abo bantu kubera yuko batarimo barabona Imana ntikwiye kumvirwa yonyine ntikwiye kubaha yonyine ntikwiye guhabwa ikuzo yonyine bavane n'ubutumwa bwiza nta kindi kintu mukora nuko gusabuza niri kuza Imana ugashira umuntu hasi niba twita bari foma no kuvuga ngo twakabaye twumva icyo kintu cyane kurenza undi muntu wese wakumva icyo kintu ariko ubuzima bwacu budu provinga rongo cyane kuri icyo kintu budu provinga yuko turimo turumvira ibindi bintu bitari Imana kurenza uko twumvira Imana n'imyanzuro mitoya ishoboka n'umuntu utizera yafata wowe ubwawe ukabonanirwa kwifata umuyisilamu umujije gusenga cyangwa se gusara yakwemera agapfa abona umuze gusara umudivi aga umuze isabato sinzi zine yo mukorana mwebwe n'abadivi njye nkana umudivi isabato abandi bakora iminsi 6 cyangwa 7 mu cyumweru iwe abafite konje y'iminsi ibiri atemererwa na leta iyo konje ntabwo iri mu itegeko rya leta habe na rimwe ariko barabizi yuko niba ari umudive bazi yuko adasohora ku wa gatanu saa kumi n'imwe zigeze araparika njye mu bintu nkoramwo hari igihe akazi nyine kaba kagikomeza nyine bikanywa nyine ko wakomeza kugeza nyine karangiye ariko dukorana n'umuhungu umudive saa kumi n'imwe zigeze atitaye ngo akazi kageze hehe atitaye ngo nindi mpagaze imbere ayifunga saa kumi n'imwe na 15 laptop agafunga cyangwa mukapa akagenda ariko twebwe ntacyo bitwaye ku cyumweru najya muri ibi ntacyo bitwaye gahunda zose zikubitana zihuye zose n'umunsi cyangwa se n'ikintu gifite icyo cyakungura mu kumenya Imana ntacyo bikubwiye urayikubitaho ibyo rero ni biduprovinga yuko dufite ibintu twubaha kurenza uburyo twumvira Imana kandi ibi bintu ntabwo bizarangira aho gusa bizazana n'inyitono yabyo ariyo guhanwa ariyo kubona ibyago ndetse n'ubwiza bw'Imana bukaba bwava mu itorero ryayo kandi twabonye yuko atari ukubona ngo ubwiza bw'Imana bwava mu itorero ryayo bidashobora ni ensemble y'abantu barushijeho gusayisha mu kutumvira Imana rero bavandimwe ndagira ngo twisuzume hanyuma dusabe cyane twinga kugira ngo ahari tutaba dufite ibindi bintu twashize imbere cyane kurenza uko ushira Imana imbere ndetse nubona n'ubuzima bwawe rwose ni wisuzuma ukabona ubuzima bwawe nyine burimo baraguprovinga wrong kubyo uhamya nibyo uvuga gende wikwita imbere y'Imana urire cyane usemane kugirira ubuntu kuko nibitaba ibyo ufite urubanza rukomeye n'Imana ndetse uyu murazanira n'ibyago itorero by'Imana.
nasoza mumubaza ngo ese urabone ikuzo ry'Imana n'icyubahiro cyayo bikikuriho cyangwa se urimo urabona ubuzima bwawe urimo burazanira ikuzo Imana urimo burazanira icyubahiro Imana cyangwa ahubwo burimo buratukisha Imana nawe ubwiye ibyo ntabwo bigoranye kubimenya wabaza uwo muvukana wabaza uwo mukorana wabaza uwo mwigana wabaza n'undi muntu mwirirwa biroroshye yuko yaguheza neza ibishushanyo cy'uko umeze rero twigenzura abavandimwe keretse niba hari turindira umujinya w'Imana nk'uko Eli yari awurindiriye avuga ngo ndabizi yuko niba ruhoraho akora ibyo ashaka keretse niba ari byo turindiriye natwe ariko niba atari byo turindiriye twinginga Imana dutaka cyane kugira ngo Imana idukize kugira ngo ikuzo ryayo ritava hagati muri twebwe hanyuma tukabona ibyago Satani akarushaho kutunesha no kutwica reka dusenge mwami turagushimiye turaguhimbaje tugushimiye rwose uburyo ukiranukamwo tugushimiye uburyo mwami utwigisha rwose ukatwereka iby'ibyaha byacu nubwo akenshi mwami dushinga ijosi tukanga kumvira iby'ijambo ryawe kuko imitima yacu mwami yakomeje gusashya cyane mu byaha byinshi bitandukanye ndetse akenshi mwami tukabesha imitima yacu yuko twihanya cyangwa se yuko turimo turihana ariko ari uburyarya bw'umwanzi Satani buri muri twebwe tugifite rwa rukundo rwo gukora ibyaha dukomeza mu kutakumvira dushyira ibintu byinshi imbere mwami kurenza guharanira ukuri kwawe mwami tubona ibyo mwami ari byo bigenda bikurura umujinya wawe ku bantu bawe no ku itorero ryawe muri rusange mwami kandi mwami tubona aho ubwiza bwawe butari ari ibyago n'amakuba gusa no kuboroga gusa biriho mwana ari nta kizana kimwe tubona abantu mwana tubona aho hari umwijima w'icuraburindi kwiganyira kwinshi n'ibyago byinshi biteye ubwoba mwana umuririmbyi niwe yaravuga ngo mwami ngo kubaho ntagufite ngo bintera ubwoba n'amaganya ngo ndetse byabasha no kungeza mu rupfu vuba mwami turakwingize mu kisa kugira ngo utobarire ibyaha byacu mwami ibyo tugundira mu mitima yacu bihishwa aho bene data badashobora kureba mwami bikadutwara nk'umuyaga bikadukoresha bigatuma tukwanga kandi tuvuge ko tugukunda bigatuma mwami tubaho ubuzima buteye isoni iyo hirya mu ibanga bigatuma mwami bikongeza umujinya wawe ku itorero muri rusange mwami turakwinjiza mwami ngo tugirire ubuntu uduhe kwihana ibyo byaha mwami byatumunze indani mu mitima yacu turakwinginga mukiza kugira ngo ubiduhishurire mwami hari nigihe rwose imitima yacu iba yarakahebwe kugeza ku rwego mwami ibitakibasha kudisaninga icyaha n'ikitari icyaha ku buryo umuntu ababayeho mwami nk'ikigenge nta kwirinda afite yarasayishije mu byaha mwami ariko turakwinginga mukiza kugira ngo uduhishurire mwami ubwo buzima bubi buteye isoni turimo mwami n'ubu yidushyira mwami uduhe mwami gutsindwa n'ibyo byaha mu mitima yacu uduhe kwihana nyakuri ariko kwanga icyaha no guhindukira no kurushaho mwami gukora ibishimwa nawe twirinda mu ngeso zacu no mu byo tuvuga no mu byo dutekereza mwami turakwinginga mukiza turasabira abasubira inyuma bose mwami bari muri twebwe mwami bariho ubuzima mwami budakwiriye abizeye mwami budakwiriye ubuzima abitwa abana bawe mwami turasabira twinginga mukiza kugira ngo bamurikire mwami mwami wongere kandi ubibutse icyanditswe mwami wandikishije mu Baheburayo ibice bibiri mwami ukuntu wavuze ngo data ukutumvira kose ukuzitugwa mwami uzitugwa ingaruka kandi ngo zigukwiriye mwami ariyo mpamvu mwami dutaka cyane twinginga kugira ngo mukiza utwuhagire ibyaha mwami twe gupfa mukiza tumere nk'aho muri uvuga ngo dore nambaye ubusa undakwinginze unyambike ndakwinginze unyambike mwami natwe turakwinginze kugira ngo mwami utwambike
utwambike kuri mwana utwambike kukumvira utwambike mwami imana kugushira imbere mwana ibindi byose twari tugundira mu mitima yacu tubishyire ku ruhande mwana tubite kure mwana ibyo ni ibinuka mwana ahubwo twumve yuko mwami kukumvira ari byo byonyine bidukwiriye ari byo byonyine biduhagije ari byo byonyine mwami dukwiye gukora ku manywa na nijoro mwana urakoze kumva gusenga sese twizeye amen.